Yesu ashimwe bene data, uyu ni mwarimu Valens wongeye kugaruka mu nyigisho zigambiriye guhindura ubuzima bwawe. Ubu ndabizi aka kanya ushobora kwibaza uti se noneho mwarimu Valens ahagurukijwe n'iki? Ikimpagurukije muri aka kanya ni ikintu gikomeye kigiye guhindura ubuzima bwawe, kubera ko ubu bumenyi ugiye guhabwa aka kanya nubugenderaho ntabwo ubuzima bwawe buzaguma nk'uko bwari bumeze. Ni ukuvuga ngo uyu munsi tugiye kongera tuganire ku bintu bijyanye n'ikirere cy'umwuka. Muribuka ko twamaze kwiga inyigisho idusobanurira ikirere cy'umwuka icyo ari cyo. Turangije tureba ibihumanya ikirere cy'umwuka, tureba n'ibihumanura ikirere cy'umwuka. Uyu munsi rero tugiye kureba ibimenyetso byerekana ko ikirere cy'umuntu cy'umwuka gihumanye. Ni ukuvuga ngo ibi bimenyetso bikurikiranye ni ibimenyetso bigera ku 10 byerekana ko umuntu afite ikirere cy'umwuka gihumanye. Kandi wibuke neza ko twavuze ko iyo umuntu afite ikirere cy'umwuka gihumanye, biba bivuga ko imigambi ya Satani niyo iba ishobora gusohora ku buzima bw'uwo muntu cyane kurusha imigambi y'Imana. Ni ukuvuga ngo imigambi ya Satani niyo igaragara mu kirere cy'umuntu kurusha imigambi y'Imana, ku buryo ibimusohoraho akenshi aba ari ibituruka kuri Satani, kubera ko ikirere cyo cy'umwuka cye kiba gihumanye. Rero tugiye kureba ni ibihe bimenyetso byerekana ko umuntu afite ikirere cy'umwuka gihumanye. Ahangaha ni ukugira ngo nuramuka wibonyeho ibi bimenyetso uzamenye ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, uzamenye ko ukeneye deliverance, uzamenye ko ukeneye kubohoka. Donc haba hari ikintu ugomba gukora kugira ngo ikirere cyawe cy'umwuka cyongere gihumanuke kibe cy'umugisha. Hano rero tugiye kubisobanura neza, ariko reka tubanze dukoresha ikintu cyitwa indwara. Tugiye kubanza turebe indwara, kuko ni ukuvuga ngo habaho ubwoko bubiri bw'indwara. Habaho indwara z'umubiri, hakabaho n'indwara z'umwuka. Indwara z'umubiri n'indwara z'umwuka. Indwara z'umubiri tuzi ni nyinshi. Hari malariya, hari diyabete, hari COVID-19, hari ibicurane. Indwara z'umubiri zizwi ni nyinshi cyane, ntabwo twazivuga ngo tuzirangije. Ziriya ndwara z'umubiri rero zigira ibimenyetso. Ni ukuvuga ngo buriya muganga yakubwira buri ndwara yose ibimenyetso biyigaragaza, ku buryo iyo wibonyeho ibyo bimenyetso umenya ngo iriya ndwara runaka kubwiye yamaze kwataka ubuzima bwawe. Wumvise? Ni ukuvuga ngo indwara z'umubiri zigira ibimenyetso, ku buryo iyo ubyibonyeho umenya ko urwaye. Kandi iyo wamaze kumenya ko urwaye, ni ukuvuga ngo hari ikintu uba ugomba gukora. Ntabwo uburwayi ubwicarana, kuko ibimenyetso byatangiye kukugaragaraho ko urwaye. Ni ukuvuga ngo uba ugomba kujya kwa muganga kwivuza. Wumvise? Ni ukuvuga rero ngo iyo umuntu atavuje indwara kandi ibimenyetso byayo byatangiye kugaragara, ni ukuvuga ngo indwara irakura. Indwara irakura bikaba byaviramo umuntu ubumuga buhoraho, cyangwa se kutagira ikintu azongera gushobora kwikorera, cyangwa se ndetse rimwe na rimwe bikaba byavamo n'urupfu. Ni ukuvuga ngo ni igihe umuntu yibonyeho indwara cyangwa se yibonyeho ibimenyetso by'indwara, yarangiza ntajye kwa muganga, ntagire icyo akora, akabyicarana. Izo rero ni indwara z'umubiri. Noneho habaho ubundi bwoko bw'indwara, nicyo twita ngo ni indwara z'umwuka. Habaho n'indwara z'umwuka rero. Indwara z'umwuka nazo zigira ibimenyetso. Ni ukuvuga ngo hari ibimenyetso umuntu yibonaho akamenya ko afite indwara y'umwuka. Kandi indwara z'umwuka nazo iyo wibonyeho ibimenyetso byazo birabujijwe kubyicarana. Niho hahandi bakubwira ngo ukeneye gusenga cyane, ukeneye deliverance, ukeneye kubohoka. Ni ukuvuga ngo ububoshywe mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo iyo wicaranye indwara y'umwuka, ni ukuvuga ngo Satani byamworohera gusohoza imigambi ye ku buzima bwawe, kuko indwara y'umwuka niko bigenda. Iyo ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, ni ukuvuga ngo Satani aba ashobora ku buryo bumworoheye gusohoza imigambi ye ku buzima bwawe. Niyo mpamvu rero iyo ibimenyetso by'indwara z'umwuka bikugaragayeho, iyo ibimenyetso ko ikirere cyawe gihumanye bigaragaye ku buzima bwawe, iyo ibimenyetso
ibi bimenyetso ngiye kukubwira bibonetse ku buzima bwawe, uzamenye ngo hari ikintu kigomba gukorwa, uzamenye ngo ukeneye gusenga cyane, ukeneye deliverance, ukeneye kubohoka, uzamenye ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, ni ukuvuga ngo uba usabwa kugira ikintu ukora. Rero tugiye gutangira tudatinze ibyo bimenyetso, turihuta ntabwo turi butinde. Ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko ukeneye deliverance, ikimenyetso cya mbere kizakwereka ko uboshywe mu buryo bw'umwuka cyangwa se ufite indwara yo mu mwuka, ni iki ngiki. Niba mu buzima bwawe hari icyaha cyakunaniye kureka, kikaba gikomeje gukururuka ku buzima bwawe, ntabwo nzi, bishobora kuba ari ukwiba, bishobora kuba ari ukuroga, bishobora kuba ari ukubeshya, bishobora kuba ari ubusambanyi, bishobora kuba ari ubusinzi, bishobora kuba ari ubwesikoro. Ni ukuvuga ngo niba hari icyaha, ikizira mu maso y'Uwiteka, kikigaragara ku buzima bwawe cyakunaniye kureka, ni ukuvuga ngo ukeneye deliverance, ukeneye kubohoka, ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Ni ukuvuga ngo turebye nko mu Bagalatiya, Abagalatiya 5:19 kumanuka kugera ku wa 21, harimo ibyaha batubwira. Baratubwira ngo dore imirimo ya kamere iragaragara niyi: gusambana, gukora ibiteye isoni, iby'isoni nke, gusenga ibishushanyo, kuroga, kwangana, gutongana, ishyari, umujinya, amahane, kwitandukanya, kwiremamo ibice, kugomanwa, gusinda, ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo. Ngo ndababwira hakiri kare ko nk'uko nabibabwiye kera, ko abakora ibisa bityo batazaraga ubwami bw'Imana. Ni ukuvuga ngo ibyaha ni byinshi cyane, hari n'ibindi bitavugwamo hano, hari ukubeshya, hari ukwiba, hari n'ibindi byinshi. Ni ukuvuga rero ngo niba hari icyaha cyakunaniye kureka, ukaba wararwanye no kukireka bikakunanira, kikaba gikomeje kwikurura ku buzima bwawe, ni ukuvuga ngo ukeneye deliverance. Ibi byaha uze kubisoma n'ibindi byose bizira mu maso y'Uwiteka ugikora kugeza n'uyu munsi utari washobora kureka, ni ukuvuga ngo umenye ko mu buryo bw'umwuka ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Hano ndabivuga mu buryo bubiri. Hari abantu bakora ibyaha biturutse mu kutamenya, ni abantu batazi ijambo ry'Imana, donc benjoyinga ubuzima bw'ibyaha, bibera mu bizira byangwa n'Uwiteka, kandi bakumva nta kibazo bibateye. Ugasanga umuntu yibera mu businzi cyangwa mu bindi byaha bitandukanye, kandi ugasanga arabyenjoyinga rwose, arumva ari umunezero, akumva ntacyo bimutwaye kubera kutamenya. Ni ukuvuga ngo uyu muntu we deliverance ibigoranye cyane. Ni ukuvuga ngo deliverance aba ari kure cyane yo kubohoka. Kugira ngo uyu muntu azabohoke biragorana. Umuntu donc wibera mu byaha kandi akumva ntacyo bimutwaye, ku buryo ndetse ugiye kumubwira ngo nave muri icyo cyaha agufata nk'umwanzi. Ni ukuvuga ngo uyu muntu we aba aboshywe cyane mu buryo bw'umwuka. Noneho hari iyindi kategori y'abantu, ni kategori y'abantu noneho baba bamaze kumenya ukuri kw'ijambo ry'Imana, bamaze kumenya ibizira byangwa n'amaso y'Uwiteka, ndetse bazi n'ingaruka zabyo iyo babikoze. Ariko noneho barwana no kubireka bikabananira, agakomeza kwibona muri ibyo byaha kandi yumva ashaka kubireka kuko yamaze kumenya ko ari bibi, yamaze kumenya ko bigira ingaruka ku buzima bwe. Noneho yarangiza agashaka kubireka ariko akanga bikamunanira. Ni ukuvuga ngo iyi kategori y'abantu nayo irahari. Ni ukuvuga ngo uyu muntu nawe akeneye kubohoka, akeneye deliverance, afite indwara y'umwuka, ikirere cye cy'umwuka kirahumanye. Ni ukuvuga ngo uyu muntu ntabwo agomba kwicarana iki kibazo afite, kuko iki kibazo iyo kiri mu buzima bwawe, ni ukuvuga ngo byorohera Satani cyane gusohoza umugambi we ku buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo iyi ndwara ntabwo ugomba kuyicarana, ni ukuvuga ngo uba ugomba kugira icyo ukora. Nk'uko indwara z'umubiri twabonye ngo iyo ubonye ikimenyetso cyazo ku buzima bwawe uba ugomba kugira icyo ukora, niko n'izi z'umwuka nazo iyo uzibonye ku buzima bwawe, ni ukuvuga ngo haba hagomba kugira ikintu gikorwa. Iki rero ni ikimenyetso cya mbere tubonye cyerekana ko umuntu akeneye deliverance cyangwa se ko ikirere cye cy'umwuka gihumanye. Tujye ku kimenyetso cya kabiri. Ikimenyetso cya kabiri ni ukubura umunezero mu by'umwuka, kubura umunezero mu bintu bigukomeza mu mwuka.
ni ukuvuga ngo hari abantu banezezwa n'ibindi bintu byo hanze, ariko byagera mu by'umwuka ugasanga nta munezero wabyo afite. Hano ndatanga nk'urugero, hari nk'umuntu ushobora kwirwa avuga kuva mu gitondo akarinda agera nijoro avuga, ariko ugasanga, cyangwa se reka mbisobanure kuri ubu buryo, iyo tuvuze ngo umuntu nta munezero abona mu by'umwuka, iby'umwuka tuvuga ni iki? Ni ijambo ry'Imana, ni amasengesho, ni umurimo w'Imana, ni ibintu bijyanye, ni ibintu bigukomeza mu mwuka. Iyo rero nta munezero ubona muri ibyo bintu, ukumva bitakunezeza, wanabikora ukabikora gusa kubw'itegeko, kubwo kubihatwa, cyangwa se wenda uri gutinya gusa ingaruka zakubaho utabikoze. Ni ukuvuga ngo ahangaha ni ukuvuga ngo uba ugifite ikibazo mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo ikirere cyawe cy'umwuka kiba kigihumanye. Ni ukuvuga ngo uba ufite indwara yo mu mwuka, uba ukeneye deliverance. Ibi ntabwo ari ibintu byo kwicarana, ni ukuvuga ngo haba hari ikintu kigomba gukorwa mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo hano naho abantu ndabakarasa muri kategori ebyiri. Hari abantu bamwe na bamwe bataba muri ibi bintu by'umwuka kubera kutamenya, ugasanga donc nta bibamo, nta byakora, nta n'ibyazi, nta nubwo azi inyungu zabyo. Donc ni ukuvuga ngo uyu muntu mu buryo bw'umwuka aba aboshywe cyane. Hari n'abandi noneho bamaze kumenya ukuri, bazi ko ari byiza kandi ko byamufasha kandi ko byamugirira umumaro, kuko yamaze gusoma ijambo ry'Imana ararimenya, ariko nawe apfa kubijyamo nyine kubera ubwo bumenyi yakiriye kuri byo, kuko yamenye ingaruka zo kutabikora, agapfa kubijyamo ariko kumva bitamunejeje, akumva nta munezero abikuramo. Urumva, ni ukuvuga ngo uyu muntu nawe aba aboshye mu buryo bw'umwuka, iyo nta munezero ukura mu by'umwuka. Hari nk'abantu bikundira kumva ayandi magambo, ariko byagera ku ijambo ry'Imana akumva adashaka kumva ijambo ry'Imana, akumva ashaka kwiyumvira ayandi magambo, ariko ijambo ry'Imana akumva riramujena, akumva riramubangamiye. Hari n'abandi bantu bumva bakora ibindi bintu ariko gusenga akumva cyo atari ikintu cye, akumva nta munezero akura mu masengesho, ku buryo ndetse n'iyo ari mu bihe byo gusenga aba yumva byamurambiye, yumva byarangira vuba akitahira. Cyangwa se yari nk'ijambo ry'Imana riri kuvugwa imbere ye, akumva ryamurambiye, akumva havugwa ibindi by'ijambo ry'Imana, akumva bimubangamiye, akaba yapfa kubikora gusa kubw'itegeko, ariko yumva nta munezero wabyo afite. Hari n'abandi bantu bumva bagirana ubushuti n'abandi bantu bo hanze, bivugira ibisanzwe ariko atari bariya bavuga ijambo ry'Imana cyangwa abanyamasengesho cyangwa abanyamwuka, akumva yagira inshuti z'abandi bantu ariko batari ab'Imana. Wumvise? Ukumva izindi inshuti ari bisawa, ariko inshuti zivuga ijambo ry'Imana, zikwigisha iby'umwuka, zikubwira ibintu bijyanye no gusenga n'ijambo ry'Imana, ukumva izo nshuti utazishaka. Abo nabo barahari. Donc hari abantu bumva banezerewe no kuba ahandi hantu henshi hatandukanye, ariko mu rusengero akumva ari ahantu hamubangamiye cyane, akumva ari ahantu niyo yajyayo agapfa kujyayo yabihaswe cyangwa ari uko yabuze icyo akora, ariko akumva nta munezero wo mu rusengero agira, akumva mu rusengero ari ahantu adakunda. Abangaba bibaho rwose. Hari n'abandi bantu bumva bakora ibindi bintu bitandukanye, akumva yakora ibindi bintu bitandukanye, ariko gukora umurimo w'Imana akumva nta munezero wabyo. Akumva yakwikorera ibindi bitandukanye, ariko kumubwira ngo gukora umurimo w'Imana, akumva uwo murimo ari washyize inyuma y'ibindi, niyo yawukora agapfa kuwukora gusa kuko yabihaswe, ariko nta munezero wo gukorera Imana afite. Ni ukuvuga rero ngo iyo bimeze bityo, iyo utanezezwa n'iby'umwuka, iyo iby'umwuka byakunaniye kubikora, cyangwa wanabikora ukumva nta munezero wabyo ufite, ni ukuvuga ngo hano ikirere cyawe cy'umwuka kiba gihumanye. Ni ukuvuga ngo uba ukeneye deliverance, ni ukuvuga ngo uba ufite indwara y'umwuka. Ni ukuvuga rero ngo ibi bintu ntabwo ari ibyo kwicarana, kuko iyo bimeze bitya, ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, Satani aba ashobora ku buryo bworoshye gusohoza imigambi ye ku buzima bwawe. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Zaburi 1:2. Zaburi, reka tuhasome turebe. Zaburi 1:2 baratubwira ngo ahubwo amategeko y'Uwiteka niyo yishimira. Ndagira ngo wumve uyu muntu, ni umuntu bari kutubwira uhirwa, ngo ni umuntu wishimira amategeko y'Uwiteka.
urumva abantu bagira ibintu byinshi bibanezeza hano hanze, ariko ngo uhirwa ngo ni uwishimira amategeko y'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo iby'umwuka akaba ari byo bimushimisha, akaba ari byo bimunezeza. Ngo fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Zaburi 37 umurongo wa 4. Ngo fais de l'éternel tes délices et il te donnera ce que ton cœur désire. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ageze ku rwego rwo kunezezwa n'iby'umwuka, Bibiliya yatubwira ngo Uwiteka azahaza kwifuza k'umutima we. Nguko rero uko bimeze, ni ukuvuga ngo niba ibintu by'umwuka byarakunaniye kubikora cyangwa wanabikora ukumva nta munezero bifitemo, ni ukuvuga ngo bifite ikibazo, ni ikirere cyawe cy'umwuka kiba gihumanye. Ibi ntabwo ari ibyo kwicarana, iki ni ikibazo cyo mu mwuka gikomeye kitagomba kwicaranwa. Tujye rero ku kimenyetso cya gatatu cyerekana ko umuntu aboshywe mu buryo bw'umwuka, cyangwa cyerekana ko umuntu ikirere cye cy'umwuka gihumanye, cyerekana ko umuntu akeneye deliverance, afite indwara yo mu mwuka. Ni ukuvuga ngo n'ubwoba. Niba ubaho ufite ubwoba bw'ubuzima, ukumva nta byiringiro by'ejo hazaza, ukumva muri wowe ufite ubwoba bw'ubuzima, ukumva nta byiringiro by'ejo hazaza ufite, wumvise? Ni ukuvuga ngo aha naho ibi bintu niba biri ku buzima bwawe, umenye ngo ni indwara ikomeye y'umwuka. Kutizera ni indwara ikomeye yo mu mwuka. Kubura ibyiringiro ni indwara ikomeye yo mu mwuka. Ni ukuvuga ngo ubundi umuntu uri mu mwuka w'Imana, umuntu uri mu mwuka w'Imana agira ijwi rimuhumuriza. Niyo haza ibihe bikomeye, umuntu uri mu mwuka w'Imana ashobora gukangarana akanya gatoya, ariko agira ijwi rimuhumuriza rikamubwira ati humura mwana wanjye, turi kumwe kandi ibintu bizagenda neza. Iyo rero utagira ijwi riguhumuriza ku buzima bwawe, ukaba ufite ubwoba bw'ubuzima, wumva udafite ibyiringiro by'ejo hazaza, ni ukuvuga ngo umenye ko ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye, ukeneye deliverance, ufite indwara yo mu mwuka. Ni ukuvuga rero ngo ibi bintu ntabwo ari ibyo kwicarana. Wumvise? Ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko ikirere cy'umuntu cy'umwuka gihumanye. Ni ukuvuga rero ngo aka kantu uzakitondere. Ijambo ry'Imana riratubwira mu Byakozwe n'Intumwa 8 ngo umwuka nabamanukira ngo muzahabwa imbaraga kandi muzaba abagabo bo kumamya. Ni ukuvuga ngo iyo ufite umwuka w'Imana ku buzima bwawe, ntabwo ugira ubwoba bw'ubuzima, ahubwo uzaba umugabo wo guhamya Imana. Wumvise? Ngo muzaba abagabo bo kumamya. Kandi Bibiliya ikongera ikatubwira ko tutahawe umwuka w'ubwoba. Biri muri Timoteyo wa 2:1 umurongo wa 7. Batubwira ko tutahawe umwuka w'ubwoba, ahubwo twahawe umwuka w'urukundo, imbaraga no kwirinda. Ariko umwuka w'ubwoba ntabwo twawuhawe. Ndagira ngo wumve rero, niba wumva muri wowe nta byiringiro by'ubuzima ufite, ukumva ufite ubwoba bw'imibereho n'ukuntu uzabaho, ukumva uhangayikishijwe n'ibyo uzarya, ibyo uzanywa, ibyo uzambara, uko uzabaho, mbese ukumva ufite ubwoba bw'ubu buzima kubera ibintu biba muri ubu buzima, ni ukuvuga rero ngo iki kintu kitondere, ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Twihute tugiye ku kintu cya 4 cyerekana ko ikirere cy'umuntu cy'umwuka gihumanye, cyangwa se ko afite indwara yo mu mwuka, ko ibimenyetso bigaragara ku buzima bw'uwo muntu. Iki kimenyetso cya 4 rero kivuga ngo iki? Ikimenyetso cya 4 ni ukuvuga ngo habaho igihe umuntu, hari abantu bakunda kugira ibitero bya nijoro. Wumvise? Bakunda kugira ibitero bya nijoro, bakunda guterwa cyane n'abadayimoni n'imyuka mibi no gutsikamirwa, ku buryo barara bafite ubwoba, bigatuma bamwe ndetse barara bacanye n'amatara, akaba atashobora kurara mu cyumba wenyine, cyangwa se yanakiraramo akarara acanye itara yumva afite ubwoba. Ni ukuvuga rero ngo iki kintu uzakitondere. Iyo bimeze bitya, ni ukuvuga ngo uba ufite ikibazo mu buryo bw'umwuka, kuko birazwi ko abakorera Satani, abarozi, ni ukuvuga ngo imyuka ni ukuvuga ngo abantu bakorera Satani bakunda gukora cyane mu bicuku bya nijoro. Abarozi bakomeye bakunda kubyuka nijoro bagatangira kugaba ibitero ku bantu bamwe na bamwe. Iyo rero ibyo bitero biza kuri wowe bikakuganza, ni ukuvuga rero ngo uba ufite ikibazo mu buryo bw'umwuka, kuko ntawe batabyoherereza, ariko iyo babyohereje umuntu ufite imbaraga mu mwuka ntacyo bimutwara, biraza bigasanga arinzwe, afite imbaraga ziruta iz'ababyohereje. Niyo mpamvu rero iyo biza bikakuganza ugasanga mu bicuku bya nijoro ufite ubwoba, uratsikamirwa, uragabwaho ibitero byo mu mwuka, bikaza bikakurusha imbaraga. Ni ukuvuga ngo iki kintu uzakitondera, ni ukuvuga ngo ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Reka dusome muri Zaburi 4 umurongo wa 9.
haranditse ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, ngo kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Ndagira ngo wumve umuntu uhagaze neza mu Mana, ngo nzajya ndyama nsinzire niziguye, ngo kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Ni ukuvuga ngo umuntu uhagaze neza mu by'umwuka, niyo bagira ibyo bamwohereza mu bicuku bya nijoro ntacyo bimutwara, kuko basanga ahagaze neza, afite imbaraga ziruta izabohereje ibyo bintu. Rero ikindi kimenyetso tubonye cya kane, tugiye ku kimenyetso cya gatanu. Ikimenyetso cya gatanu rero turakibona mu nzozi. Niba ukunda kurota inzozi mbi, inzozi ziteye ubwoba, donc ukajya urota ibintu bibi bikubaho, hari abarota impfu zitandukanye, impanuka, kwibwa, kwirukanwa ku kazi, byinshi cyane bitandukanye, ukajya urarota cyangwa ukararota benda kukwica, inka zikwirukankana, inyamaswa zikwirukankana, mbese ukararota ibintu biteye ubwoba biguhahamura. Ni ukuvuga ngo inzozi mbi zikunda kugaruka kenshi uryamye nijoro mu nzozi. Ni ukuvuga ngo ibi bintu uzabyitondera. Ni ukuvuga ngo ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Ni ukuvuga ngo hari imyuka ikugendaho igambiriye gusohoza ibibi kuri wowe. Ni ukuvuga ngo hari ibikurwanya bikugendaho. Iyo rero ibi bintu ucecetse ntugire icyo ukora, ni kwa kundi ujya kubona ukabona ibintu bibi bikubayeho, kandi warabanje kuburirwa mu nzozi, warabanje kubibona. Ijambo ry'Imana riratubwira muri Yobu 33:14, niho batubwira ko Imana ivuga rimwe cyangwa kabiri mu nzozi abantu baryamye basinziriye, ngo ariko ngo nuko abantu batabyitaho. Naho Imana iravuga, Imana iba yaburiye, Imana iba yakweretse ikirere cyawe cy'umwuka uko kimeze, ariko wowe ukabyirengagiza. Rero inzozi zawe uzazitondere. Ni ukuvuga ngo inzozi umuntu akunda kurota, nazo zerekana ko mu buryo bw'umwuka ahumanye cyangwa se ahumanutse, zerekana ko yabohotse cyangwa se ko akiboshywe. Inzozi zerekana ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye cyangwa se ko gihumanutse. Inzozi zawe, niba ukunda kurota inzozi mbi rero, nacyo ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye. Ibyo ntabwo ari ibintu byo kwicarana, ukeneye deliverance. Tugiye ku kimenyetso cya gatandatu, twihute iminota yagiye. Ikimenyetso cya gatandatu ni ukuba umuntu ahabwa ibimukuza mu mwuka, ariko ugasanga araguma ku rwego rumwe. Hari abantu, ibaze nk'ubu uramutse ufite umwana, ukajya umugaburira, ukamuha ibiryo byuzuyemo intungamubiri zitandukanye, ukamwitaho, ariko ukabona umwana ntakura, araguma ku rwego rumwe. Ndagira ngo wumve icyo gihe byagusaba kumujyana kwa muganga, cyangwa se niyo utamujyana ukamenya ngo umwana wanjye afite ikibazo gikomeye cyane, kuko ntako namugira, ntako namugaburira, ariko ntakura. No mu buryo bw'umwuka niko bimeze. Iyo ubona umuntu ahabwa ibimukuza mu mwuka, yigishwa ijambo ry'Imana, arasenga, baramusengera, ibintu byinshi bitandukanye byamukuza mu mwuka bimugeraho, ariko ukabona nyuma y'igihe kinini cyane araguma ku rwego rumwe, araguma ari umwana mu mwuka, uzamenye ko uyu muntu nawe afite ikibazo mu buryo bw'umwuka. Ni ukuvuga ngo afite ibintu bimukurura bitamwemerera gutambuka ngo atere intambwe mu buryo bw'umwuka. Nk'ubu ushobora gusanga hari nk'abantu usanga amaze igihe kinini mu rusengero, ugasanga amaze imyaka ngo 10 akijijwe cyangwa 20, arasenga, ntago ajya asiba amateraniro, ijambo ry'Imana araryiga ndetse ararizi, ariko wajya kubona ukabona nyuma y'imyaka 10 cyangwa 20 mu rusengero, cyangwa niyo yaba 5, ugasanga umuntu aracyari ku rwego rwo hasi, ugasanga umuntu aracyafite icyaha kirwana nacyo cyamunaniye kureka, ugasanga umuntu nta nubwo yari yagera ku rwego rwo kuba yasengera umuntu cyangwa yabwiriza umuntu, yakwigisha umuntu ijambo ry'Imana. Aracyari ku rwego rwo kwakira, gusengerwa no kwigishwa. We ntaragera ku rwego rwo kwigisha umuntu cyangwa kumusengera. Aracyanarwana no kureka ibyaha bimwe na bimwe byamunaniye kureka. Urumva? Aracyari ku rwego rwo hasi rwo mu mwuka. Cyangwa se iyo ibigeragezo bigeze ku buzima bwe, ni wa muntu uhungabana akagira ubwoba akavuga ngo ndapfuye, kandi amaze igihe kinini mu rusengero. Ni ukuvuga rero ngo niba bimeze gutya ku buzima bwawe, umenye ngo ukeneye deliverance, umenye ngo ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye, umenye ngo ntabwo ari ibintu byo kwicarana. Ni ukuvuga ngo ufite imigozi igukurura. Bishobora kuba bituruka muri karande iyo waturutse, iyo wavutse, bishobora kuba bituruka mu gisekuru cyawe, ariko mu buryo bumwe cyangwa mu bundi ufite ibintu bitakwemerera gukura cyangwa se bitakwemerera gutera intambwe. Ni ukuvuga rero ngo iki ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko ikirere cy'umuntu cy'umwuka
gihumanye. Tugiye dusomye muri Petero wa mbere 2 umurongo wa 2 uze kuhasoma wumve. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu ahabwa iby'umwuka ategerezwa gukura. Wumvise? Reka tuhasome mbese. Petero wa mbere, nuko mbona iminota yagiye niyo mpamvu ntari gukunda gusoma cyane ibyanditswe nkabibabwira mu mutwe. Petero wa mbere 2 umurongo wa 2 baratubwira ngo mumere nk'impinja zivutse vuba, mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze abageze ku gakiza. Ngo kugira ngo abakuze, ngo mwifuza amata y'umwuka adafunguye kugira ngo abakuze. Iyo rero ayo mata y'umwuka adafunguye atagukujije, kuko ayo mata uhabwa agambiriye kugukuza, iyo atagukuza rero kiba ari ikibazo mu buryo bw'umwuka. Ijambo wigishwa buri munsi, amasengesho usenga, ni ukuvuga ngo ibyo ukorerwa byose mu buryo bw'umwuka, ni ukuvuga ngo ni ibintu bigambiriye kugukuza mu mwuka. Iyo rero udakura ukaguma ku rwego rumwe, ni ukuvuga rero ngo umenye ngo ukeneye deliverance, ukeneye kubaho, ufite indwara yo mu mwuka, ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Tugiye ku kimenyetso cya kangahe? Kubakurikiye tugeze kuri 7. Kuri 7 ndavuga gutya: ni doing nothing, kuba umuntu nta kintu akora mu buzima. Ni ukuvuga ngo niba nta kintu na kimwe ukora mu buzima, ukaba uri umushomeri, yaba mu buzima bufatika ndetse no mu bwami bw'Imana, ni ukuvuga ngo ibi bintu ubyitondere. Ni ukuvuga ngo uri muri situation itari nziza, Imana itemera. Ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka ntabwo uhagaze neza, ufite ikibazo mu buryo bw'umwuka. Dore ubundi ukuntu Imana yabiteganije, ngiye kubabwira ibi, aka kantu kitondere. Ni ukuvuga ngo hari abantu Imana yahamagariye kuyobora abandi mu by'umwuka. Donc hari abantu b'abayobozi mu by'umwuka bazayobora abandi mu by'umwuka, barangiza bagatungwa n'uwo murimo wo kuyobora abandi mu by'umwuka, bagatungwa n'uwo murimo bakora, abo twita ngo ni abafuru tayimu. Hari n'abandi noneho indi kategori ya 2 y'abantu nabo bazaba mu by'umwuka, ariko bo bakagira ibindi bintu bakora hanze, Imana ikajya ibaha umugisha w'iby'umwuka bakora ukagaragara mu bindi bintu bakora hanze. Imana ikabatungisha ibindi bintu bakora hanze. Donc ndagira ngo nongere mbisubiremo, hari abantu Imana yahamagariye kuyobora abandi mu by'umwuka, ni abayobozi mu by'umwuka. Bazayobora abandi mu masengesho, mu ijambo ry'Imana no mu bikorwa by'urusengero. Ni abayobozi bazatungwa n'uwo murimo, abafuru tayimu. Hakaba n'abandi nabo bagomba kuba mu by'umwuka, ariko bakagira ibindi bintu bakora hanze Imana izabatungiramo. Ni ukuvuga ngo ibyo bakora imirimo bakora mu by'umwuka, ni ukuvuga ngo umugisha uturuka mu by'umwuka babamo uzagaragara mu bindi bintu bakora hanze. Ashobora kuba ari umucuruzi ariko afite n'iby'umwuka akora mu rusengero. Ashobora kuba ari umuhinzi cyangwa afite izindi business akora, cyangwa afite akandi kazi akora, ariko no mu by'umwuka kabibamo, none Imana ikajya imuha umugisha mu zindi business akora hanze cyangwa mu kazi akora. Niyo kategori y'abantu babiri dufite. Niba rero utari muri imwe muri izi kategori z'abantu tuvuze, ni ukuvuga ngo mu buryo bw'umwuka ufite ikibazo. Ni ukuvuga ngo uri umushomeri mu bwami bw'Imana, ukongera ukaba n'umushomeri mu buzima busanzwe. Ni ukuvuga ngo iki kintu uzacyitondere, nta muntu n'umwe Imana yageneye shomaje. Niba rero uri umushomeri hose, iki kintu uzacyitondere. Mu buzima busanzwe nta kintu ukora, ndetse no mu bwami bw'Imana ntacyo ukora. You do nothing, ukora nta kintu ukora. Ni ukuvuga rero ngo ibi bintu uzabyitondere, ntabwo uri muri situation nziza mu buryo bw'umwuka, ufite ikibazo. Ni ukuvuga ngo ukeneye gusengerwa, hari ikintu kigomba gukorwa. Wumvise? Nta mushomeri n'umwe Imana yemera. Niba utarabona akazi mu buzima busanzwe, nibura wagombye kuba hari ibintu uri gukora mu bwami bw'Imana, sibyo? None se wowe nta kintu ukora mu bwami bw'Imana no mu buzima busanzwe nta kintu ukora, urumva ni ikibazo. Ariko nababwiye ko n'umuntu waba ufite akazi akora mu buzima busanzwe, ariko ari umushomeri mu bwami bw'Imana, uyu nawe afite ikibazo. Ariko noneho iyo ubaye umushomeri hose ho, uba ufite ikibazo gikomeye cyane. Kuba umushomeri hose ni ikibazo gikomeye cyane. Kuba umushomeri mu bwami bw'Imana ufite ibindi bintu ukora hanze, nabyo uba ufite ikibazo. Ni ukuvuga ngo ugomba kuba uri umwe muri za kategori 2 navuze. Niba utarahamagariwe kuyobora abandi mu by'umwuka ngo utungwe nabyo, wagombye kuba uri mu by'umwuka ariko ufite ibindi bintu ukora hanze.
noneho ibyo bintu akaba ari by'Imana iguheramo umugisha igutungisha. Iyo rero utari muri izi kategori ebyiri z'abantu mvuze, ni ukuvuga ngo ufite ikibazo. Rero aha ntabwo tugiye kubitindaho cyane, tugiye ku kintu cya 8 cyerekana ko umuntu afite ikirere cy'umwuka gihumanye, ko afite indwara yo mu mwuka, ko akeneye deliverance. Ikintu cya 8 ni ukutagira icyo ugeraho mu buzima. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu akora ibintu cyangwa atangira ibintu, ibyo atangiye bikagenda nabi cyangwa se bigasa nkaho bitangira bigenda neza, ariko byagera hagati bigacika bigahagarara, akabivamo akajya gutangira ibindi. Ibyo atangiye nabyo akaba ariko bigenda bikagenda nabi cyangwa se bigatangira bigenda neza, ariko byagera hagati bikongera bigahagarara bikananirana, akongera akabivamo agatangira ibindi. Mbese ugasanga mu buzima bwawe ni ugutangira ibintu bigapfa cyangwa bigatangira bigenda neza, byagera hagati bikagenda nabi bigahagarara, ukabivamo ugatangira ibindi. Ukaba muri urwo ruzerero, ukaba warabuze ikintu wakora ngo ukirambeho kigende neza, aba aricyo kigutunga. Ni ukuvuga ngo ahangaha uba ufite ikirere cy'umwuka gihumanye, ni ukuvuga ngo ubwo buzima, ni ukuvuga ngo uba ukeneye deliverance. Wumvise? Ni ukuvuga ngo ni uruzerero, ni umwuka w'uruzerero uba uri ku buzima bwawe, ni umwuka ukuzerereza. Ni ukuvuga ngo urakuvana muri ibi ukakujyana muri ibi, donc ugahora uzenguruka, ugasanga icyo ugiyemo cyose urakiburamo ukuboko kw'Imana, urakiburamo umugisha w'Imana. Kandi Imana itubwira ngo izaha umugisha imirimo y'amaboko yacu, ariko wowe ikintu ukoze ntabwo ukibonamo umugisha w'Imana. Uragitangira ukabona ntabwo kigenda neza, cyangwa kigatangira kigenda neza ariko byagera hagati bigahagarara, ugakomeza gutyo. Icyo ukoze cyose, mbese wazengurutse mu bintu byinshi cyane ariko wabuze ikintu na kimwe kigenda neza. Ibyo utangiye buri gihe bihagarara, ubigeze hagati ukongera ugatangira ibindi, gutyo ugahora uzenguruka gutyo. Ni ukuvuga ngo ukeneye deliverance, kuko ngo Imana izaha imirimo, izaha umugisha imirimo y'amaboko yawe. Rero iki ni kimwe mu bimenyetso byerekana ko umuntu akeneye deliverance, ni igihe ari nta kintu na kimwe ageraho mu buzima. Ibyo atangiye byose birapfa, ndetse rimwe na rimwe bipfa yamaze no kubishoramo amafaranga menshi cyane, ugasanga wishoyemo n'amafaranga, kandi wajya kubona ukabona biranahagaze, ntunabikomeje utangiye ibindi, kandi wamaze no kubitangamo amafaranga, ugahogera muri urwo ruzerero rudashira. Imana rero ni ukuvuga ngo ikirere cyawe cy'umwuka biba byerekana ko gihumanye. Ni ukuvuga ngo ugomba gusenga cyangwa ugasengerwa kugira ngo uwo mwuka uguteza ibyo bintu bimeze bityo uve ku buzima bwawe. Tujya ku kintu cya 9 aricyo kibanziriza icya nyuma. Ni igihe ubuzima bw'umuntu bukunda kugaragaraho ibyago n'amakuba bitandukanye. Ibyago n'amakuba bitandukanye bikunda kugaragara ku buzima bwawe mu buryo buhoraho. Ni ibintu bikunda kwirepeta cyane ku buzima bwawe, ugasanga hari ibintu bibi bikunda kuba ku buzima bwawe. Bishobora kuba ari ibirwara bidasobanutse by'amayoberane, bishobora kuba ari impanuka, bishobora kuba ari impfu zitandukanye zigaragaza mu rugo rwawe cyangwa se mu buryo budasobanutse. Ashobora kuba simbizi ibyago n'amakuba, ibintu bibi biba ku bantu ni byinshi, ariko iyo hari ibikunda kwisubiramo cyane ku buzima bwawe, bikunda kukubaho ku buryo abantu bakwita ngo uri umunyamwaka, cyangwa se abantu bakibaza impamvu we ibyo bintu bikunda kuba ku buzima bwawe, nawe bikagucanga ukibaza impamvu ari wowe bikunda gukurikirana cyane. Ni ukuvuga rero ngo iyo ufite ibintu bitari byiza bikunda kukubaho, ujye umenya ko ikirere cyawe cy'umwuka kigize gute, gihumanye. Kuko ijambo ry'Imana ritubwira ko ibyago n'amakuba bitazava mu rugo rw'umunyabyaha, kandi ngo nta mahoro y'umunyabyaha ni ko Uwiteka avuga. Ni ukuvuga rero ngo ibyo bintu bikubuza amahoro bihora iwawe mu rugo cyangwa ku buzima bwawe, bikubuza amahoro, bikubangamira, kandi bigakunda kwisubiramo cyane. Ibyo bintu byitondere, ni ibintu byo gusengerwa. Hari n'igihe usanga byarakunze no kugaragara cyane mu muryango ukomokamo. Ni ukuvuga ngo icyo gihe aba ari karande, ni ibintu biba byaraturutse mu gisekuru ukomokamo. Hashobora kuba hari imihango yakozwe, cyangwa hari izindi mana bakurikiye, cyangwa hari iyindi myuka ikurondora ariko ituruka mu gisekuru. Ni ukuvuga ngo uba ugomba kubyitondera rero. Cyangwa se niba ari wowe bibaho gusa mu muryango wawe bitaragaragayemo, hashobora kuba hari ibyakubayeho mu buryo bw'umwuka byagutumye iyo myuka igukurikirana ikaguteza ibyo byago n'amakuba bidashira. Ni ukuvuga rero ngo uba ukeneye deliverance, ikirere cyawe cy'umwuka kiba gihumanye.
Aha rero uhitondere, tugiye ku kimenyetso cya 10 ari nacyo cya nyuma. Ni igihe tugiye kuvuga ku kintu bita umujinya. Reka manze mbabwira aka kantu, nta muntu n'umwe utagira umujinya. N'Imana ubwayo Bibiliya iratubwira ngo itinda kurakara, ni ukuvuga ngo irarakara ariko itinda kurakara, bivuga ko irakara nayo rero. Na Yesu yararakaye, yagize umujinya yinjiye mu rusengero asanze bari kuhacururiza, ararakara cyane hafi yo gukubita abantu ndetse no guhirika ameza. Wumvise aravuga ngo inzu y'Imana mwayigize inzu y'ubucuruzi, donc byababaje Yesu, ararakara cyane. Bivuga rero ngo nta muntu utarakara, ariko ngiye kubabwira aka kantu, nubwo ari nta muntu utarakara, nuramuka wisanzeho umujinya w'ubwoko ngiye kukubwira, uzamenye ko ukeneye deliverance, uzamenye ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, uzamenye ko hari indwara yo mu mwuka. Niba ugira umujinya w'umuranduranzuzi, ni umujinya umuntu agira akarakara cyane ku buryo uramutse uhagaze imbere ye yanakwica, cyangwa afite n'ikintu yakigukubita, cyangwa se n'ibintu biri imbere ye yabimenagura. Ni ukuvuga ngo ni umujinya, bawita ngo ni umujinya w'umuranduranzuzi, niko Abanyarwanda bajya babivuga. Uyu mujinya niba uba ku buzima bwawe, ni umujinya w'indengakamere, uzamuka ukarenga ikigero gishyitse, ugakomeza ukazamuka ukagera ku rwego aho umuntu yakwica n'undi. Ni ukuvuga ngo uyu mujinya rero, niba ugira umujinya uteye utya, umujinya udashobora gukontorora, ku buryo ndetse niyo haje abandi bantu mutagiranye ikibazo, usanga nabo ubatura umujinya wawe, ku buryo ushobora no kugenda mu muhanda umuntu akagusuhuza ntumwikirije kubera umujinya wagize. Ni ukuvuga ngo uyu mujinya rero udashobora gukontorora. Ni ukuvuga ngo iyo uri ku buzima bwawe, biba byerekana ko ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye, n'indwara yo mu mwuka ikeneye kuvurwa. Ubundi bwoko bwa kabiri bw'umujinya ugomba kwitondera, ni umujinya noneho utinda. Hari umuntu ugira uyu mujinya tuvuge w'umuranduranzuzi, cyangwa se umujinya mwinshi cyane ukabije, ariko nanone ugasanga bidatinda, ku buryo uje kumureba nka nyuma y'isaha wasanga yongeye gusubirana nta kibazo afite. Noneho hari umuntu ugira umujinya nanone umutindaho, ugasanga umuntu aragira umujinya utinda ku buryo arakara uyu munsi, n'ejo waza ugasanga kirakaye, ndetse akaba yabimarana n'icyumweru n'ukwezi. Ni ukuvuga rero ngo iyo ugira umujinya utinda, ni ukuvuga ngo iki nacyo ugomba kucyitondera, n'indwara yo mu mwuka. Umujinya utinda ni ukuvuga ngo ugira inzika, ni ukuvuga ngo kubabarira birakugora cyane, ni ukuvuga ngo kubabarira biri kure y'ubuzima bwawe cyane. Ni ukuvuga ngo ijambo kubabarira, ikintu kubabarira kirakugora cyane, ku buryo umujinya wawe utinda ukamara igihe kirekire. Ni ukuvuga ngo rero niba ugira umujinya uteye utya, ufite indwara yo mu mwuka. Undi mujinya wa gatatu rero ugomba kwitondera niba uri ku buzima bwawe, ni umujinya, donc ni ukurakazwa n'ubusa. Ugasanga nk'ikintu kitari bukurakaze, akantu gato gusa rwose karakurakaje kandi atari ikintu cyari bukurakaze, ugasanga umuntu ararakazwa n'ubusa. Ibi bintu nabyo ugomba kubyitondera iyo biri ku buzima bwawe n'indwara yo mu mwuka. Wumvise? Ngubyo rero ni ukuvuga ngo ubu bwoko butatu bw'imijinya tubonye, uzabyitondere niba biri ku buzima bwawe. Ni ukuvuga ngo ukeneye deliverance. N'ibindi byaha bitandukanye tuzagenda tubivugaho kimwe kimwe, ariko uyu munsi mvuze ku mujinya. Ubwo n'ibindi tuzagenda tubivugaho, tuzavuga ku bijyanye n'amashyari, kutishimira ibyiza abandi bagezeho, ibi nabyo tuzabivugaho. Wumvise? Umuntu yagera ku kintu cyiza ukumva ntabwo bikunejeje, ukumva mbese hari akantu kaje muri wowe, kuba umuntu yabonye akazi, kuba umuntu yahawe promosiyo, kuba umuntu hari ibyiza byabaye kuri we, ukumva bitakunejeje, ukumva udafite umunezero muri wowe. Cyangwa se nk'abavugabutumwa wajya kubwiriza, hakagira umuntu uza akabwiriza bakamushima kuruta uko bagushimye, ukumva ugize ikibazo. Cyangwa se umuhanuzi, wabona hari undi muhanuzi uje, ukabona mbese arimo arahanura kuruta uko uhanura, ukumva biguteye ikibazo. Donc ni ukuvuga ko utishimira ibyiza by'abandi. Wumvise? Ni ikibazo. Cyangwa se uri umunyempano mu rusengero, ariko iyo haje abandi banyempano ubagirira ishyari, ukumva ko mbese urashaka ko ari wowe ugaragara gusa ko abandi batagaragara, urashaka ko ari wowe utera imbere gusa ko abandi badatera imbere, urashaka ko ibyiza biza kuri wowe gusa ko abandi bitabageraho, ntabwo unezezwa n'ibyiza abandi bagezeho. Iki kintu nacyo cyitondera. Sinzi impamvu kije, ndashaka kuvuga ku mujinya gusa, ariko ubwo nacyo bifite impamvu bije. Rero iyo utanezezwa n'ibyiza abandi bagezeho, ukumva birakubabaje, ukumva birakurakaje, ahangaha iki nacyo nicyo kwitondera.
ibi bimenyetso, niba hari kimwe muri ibi bimenyetso wibonaho, niba hari kimwe muri ibi bimenyetso wibonaho, ibimenyetso 10 mvuze, ni ukuvuga ngo ikintu ugomba gukora ni iki. Ni ukuvuga ngo ugomba icyambere kumenya ko uboshywe mu buryo bw'umwuka, ugomba kumenya ko ufite indwara y'umwuka, ukeneye deliverance. Ni ukuvuga ngo ikirere cyawe cy'umwuka kirahumanye. Ni ukuvuga ngo ugomba gushakisha buryo ki uva muri iyi situation vuba na bwangu, kuko iyo ikirere cyawe kimeze gutya, Satani aba ashobora gusohoza imigambi ye byihuse ku buzima bwawe kandi ku buryo bumworoheye, ukabura gukora kw'Imana ku buzima bwawe kubera ko ikirere cyawe kigaragaza ibi bimenyetso. Ni ukuvuga rero ngo niba ufite kimwe muri ibi bimenyetso mvuze, ni ukuvuga ngo ukeneye deliverance. Ni nka kwa kundi usanga umuntu afite ibimenyetso by'indwara z'umubiri twavuze, agasabwa kujya kwa muganga kwivuza. Ni ukuvuga ngo nawe rero ukeneye abaganga bo mu mwuka, ukeneye ko Imana ikora ku buzima bwawe igahindura iyo situation. Ni ukuvuga ngo ukeneye gusenga cyangwa gusengerwa kugira ngo Imana igire icyo ikora ku buzima bwawe, igukure muri iyi situation. Naho ubundi ugumye muri situation y'ibi bimenyetso, ni ukuvuga ngo ubuzima bwawe bwaba buri mu kaga. Imana rero iguha umugisha kandi ikomeze ikwiteho kandi ikomeze ikurengere kugira ngo deliverance yawe uyibone byihuse. Naho ubundi wazajya wibonaho ibintu nawe utazi iyo bituruka kandi byatewe n'ikirere cyawe cy'umwuka gihumanye. Reka nkusengere. Data wa twese uri mu ijuru, ndagushimiye kubw'uyu mugaragu wawe wamurikiye, umuha umugisha kandi umwiteho, umurengere kandi umubohore rwose, kugira ngo Mana ibi bimenyetso bive ku buzima bwe, atunga ikirere cy'umwuka gihumanutse, kugira ngo abone kugira neza kwawe, imigambi ya Satani ive ku buzima bwe. Ndagushimiye ko ugiye kumufasha mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amen.